Kumutesa kare kare kibabura kwa kujenda. Icha mutamu haye nuko mutari mujifi. Mwara mureze kani mumutosi micha nisa. Thank you.
urakoze cyane ngira ngo ibyo ni bihozo by'abageni kandi birakwiriye koko buri wese akiruta amagenzi ndabagize ukuri iyo ni impamba y'urugo rwanyu reka nsaba ababyeyi batandata mu cyubahiro bagomba kandi mbinsinge bahaguruke mu gihe bagihaguruka nimubanguza bahise hagati y'imibereho neza muragahora n'imana umwana wanyu atewe ishema Gisa mubashye gusa cyane nyanda yamuritseho
amashimeshi cyane rero urakoze cyane cyane umugizi bagasaba kikanisa nicyasaba nicyakasongoyiwa irankunda hafi divine irankunda hafi divine rwose umusizi kazi neza cyane urakoze cyane rero hanyuma ngaho nimwongere mutaka mugihe bambe maze ubundi ibi ni ibisingizo ni ibihozo kandi rwose urakoze cyane cyane.